Aho ngurije amafaranga. Nihuta gato, iyo tuvugana tugenda. Umva gatoya, wikwirukanka se mwana wawe. Maze iminsi erega ndwaye Ese mwana. uko unyerereye inama? Oya, ihangane gatoya. Ndashaka ngo ngurize amafaranga 50 aho ngaho. None ubwo waba ufite 10 nta kibazo. Ejo nzagurisha ihene Ese cyangwa muzee, ntabwo uzanyambura? Mfite inka mu rugo, mfite ihene. Wa mwana we koko, ubwo abana kwambara bihereye muzenzi. Oh, 5 bizunguka angahe? Asanga uko ntazagenda nawe nigenda. Nk'uko niyo ngoma. Mu gitondo mbona amafaranga yanjye wa musaza. Wigira ikibazo. Waba uzi uko nitwa njyewe? Ntabwo uzi ko Uranzi ariko, uranzi ariko njyewe. Ntabwo uburyo byagendekeye nawe. Urabizi ko njye nitwa Kajuga. Ndabizi. Nta muntu ujya unekaho imitwe. Njyewe rero rwose muri karitsiye baranzi. Uzobaze. Si 5000 nyatsi. Urumva, iyi karitsiye siranzi. Hari utazi roho se? Noneho mbo. Se nkurebere. Reba. Igihe nirukankiye. Igihe ugihura na Kajuga biba byakemutse. Nokore rwose. Ariko noneho wa musaza. N'icyaka. Wa musaza. Inkoko niyo ngoma. Wigira ikibazo rwose. Aya ntari ibi, ntari ibi. N'icyaka gisa gishira rwose. Aya ntari ibi. Yego, ishobora umuntu w'umugabo cyane. Dusomye sawa. Sawa, hoya. Reka mbe ngiye. Sawa, turasubira. Ibyago wajyana uko nayabona. Umva ubwo mbabwire, njyewe mbabwire mwa bakobwa. Bafite inkuru zirashyushye. Ubu buri munsi hari ibyana nabonye. Ni ukugikura ubona ufite ikofi. Yesu we, bimeze gute? Bimeze gute? Muraho neza. Ntabaho. Mwitonze mbabwire. Umeze neza. Ariko muze ubanze ufite amafaranga. Mfaraka muze, ndagukunda n'iwacu batateka. Yesu! Nuko utabizi rero. Nirukamuko. Urumva? Yazira ubu. Ubu tuvugana. Nakwemera nkabona inkweto yanjye nambaye. Urumva? Nanjye Ariko ubwanjye. inkweto irahenze, ntabwo wayiheba. Ntabwo wayiheba. Uzayambara tugiye gusezerana. Mbega inkweto. Uzayambara tugiye gusezerana. Umva. Njyewe Uko nakwigikeri nawe niko nagukwa. Ayiwe. Ngukunda Umusaza ufite gahunda. Ahubwo tujye kwicara mu gacucu. Uyu musaza afite gahunda, vuba tugutware neza. Cyagurishije umurima. Icyaka kinanyishe bakobwa. Umva, tugende utugure. Tugenda tugenda udutemo. Wanadutama akantu nta kibazo. Tugenda. Niko. Gato twicaye hirya gatoya. Nyagukubitwa n'inkuba. Katanyishyura. Ibyo bigize ariko arabeshya, ntabwo ari buncike. Ntabwo ari buncike, dore ibyo yigize. Uyajyanye mu ndaya. Jesus is Lord. Twaje. Ndabanza mukate. Zindeke ibyuma bifite. Yes. Amangane nawe. None yarigize umwambuzi. Nzimwereke. Ukuntu umeze neza rero karuvati. Ndahitamo wowe noneho. Hayi. Ko jya ureba hano. Ngiye kutari kubureba hano. Ariko muze umeze Ariko neza. mutanyiba. Ntabwo turi bukwibe. Abakobwa bo muri iyi minsi Ndawucungira ntabwo Byose turi ni bukwibe. ubwumvikane muzeyi, ni ubwumvikane. Hafi. Yewe mutari Akamande k'amafaranga nyimutayatwaye sha. Zana yagufasha ahubwo batayagutwara. Arimo sha. Muzeyi, uzi ko mfite umufuka munini hano nakubikiramo amafaranga bigakunda. Niko. Sha we ntabwo nagukunze. Oya. Ndabona wapi kabisa. Wowe ipantaro wowe aho ngaho. Reka nigende. We nta nyashu N'ubundi wowe uri agasaza umeze nk'ingona. Reka nigendere. Genda we Reba nta abana nyashu. sha. Ya wirebera Reba aho ariko. Ntabwo uri Reba. abantu nyashu. Reba hano. Babire. Reba sha. Abana ni beza. Nikoze. Umva, ndabemera. Turakwemera. Niko. Yo. Yose we. Wowe se ndaryohe. Ndaryohe ndekuhiza. Arasa neza Niwe cyane. ndaryohe ndekuhiza. Umeze neza. Burya umuntu afite n'amafaranga aba asa neza pe. Wowe se ndarya wa. Karuvati noneho wambaye. Yesu! Yaguze ikote Nawe noneho wayibonye. yabyutse Nabibonye. Ahubwo nari nabuze ukuntu mbikubwiye. Ndarya ndetse ndikini. Ubu ntabwo uri kureba umwana. Ntabwo wishoboye se bose ntiwaba. Ntabwo uri gushona. Yampaye. Ndahera he? Ngende ndekendera. Ase nagushona koko. Hari ikibiri kiri Uribashije hano, rwose hari urababasha. ikindi kira. Mbuze aho mpera naho ndeka. Twese uratubasha reka nta kibazo. Twese uratubaye. Umwe hasi undi hejuru. Ese wateye aturuka. Wese uteye Uyu muntu uturuka. uramuzi? Uyu muntu uramuzi? Uyu ni uwa hehe? Ninde? Uyu ni uwa hehe? Mutuze mwe, ntabwo muzi ibyo murimo. Mutuze. Ikibazo ngifitanye n'uyu musaza. Niko mwa. Umusaza yakoze iki? Mutuze, nimwivange mu byacu. Muze. Ufitanye Muze. ikibazo. Uyu muntu uramuzi? Muze umva se. Gira nigendere muze yakira. Si uko turi inshuti, gira nigendere. Harya ni ibiki mwa? Naje kukwishyuza. Nabanje kugusindira. Nabashije kugusindira mbere ko nza kukwishyuza. Uyu muntu umuzi he? No. Uretse Rwididimanga, uyu muntu umuzi he uri kukwishyuza? Mureke mbabwire mwa nkumi mwe, urumva? Icyo gisaza ni igisambo. Ariko kuko njye mba nzi igisambo, mbere na mbere naje kukwishyuza nitwaje udukoresho, urazi? Ndabanza nko gushuka bwana. Buretse. Udatema Buretse umusaza, nkwereke, buretse. udatema umusaza. Aka ni kamwe, aka ni gato nari mfite, buretse. Udatema umusaza, Buretse nkwereke twubahane, utundi, buretse nkwereke twubahane. utundi, buretse nkwereke utundi. Arihwereje. Udatema Okay, mureke umusaza. mbere ku buryo tubigenzamo, sibyo? Ubuhe buryo? Uramenye. Umuntu wanjye, umuntu Udatema wanjye. umuntu, Buretse. udatema umuntu. Buretse ariko mbanza ngubagire umuntu. Reka mbaga umuntu. Igihumure kuri gutyaza ibyuma. Muko, windebe utyo. Ibi Ibi byuma ni wibyivangamo. iby'iki? Muramenye. Ibyuma si Ibyuma ni iby'iki? Nari ngiye kwica inka ahantu, nsanga igisaza kindimo ideni. Oya, ibyo umusaza byihorere, mwihorere ahubwo. Mbyihorere se? Byihorere. Waretse tukijyana mu gicucu. Oya, mwihorere. Oya, buretse nese urangira nawe, waretse tukijya mu gicucu. Oya, urimo urasanga umusaza. Eh, twigendere. Camuze.